Nyacyubahiro mushyitsi wacu Musa Faki Mahamat uyobora umuryango uyobora ubumwe bwa Afurika bayobozi bari hano banyacyubahiro bahagarariye ibihugu byanyu n'imiryango mpuzamahanga bayobozi mu nzego zitandukanye z'amadini za leta n'abari hano bahagarariye abacitse ku icumu abanyarwanda bose nagira ngo mpere no ku ijambo twagejejweho n'abana baririmbaga n'abavugaga andi magambo batangiye batubaza ngo babaza bavuze mu rurimi rw'icyongereza barabaza ngo ariko ubundi aha twahageze dute kugira ngo mwabyumvise twahageze dute twarinze tugera aha dute ntabwo ari ikibazo umuntu yasubiza ubu ngubu cyangwa usubiza mu mwanya muto ariko ni ikibazo tuzagomba gusubiza uburyo bwo kugisubiza nabwo uko bikwiye ni ukugisubiza buri munsi mu byo dukora ibyo dukora twongera kubaka igihugu ngo kibe igihugu cya buri wese cya buri munyarwanda ndetse kikaba n'igihugu cy'abanyamahanga bakigenda cyangwa bashaka no kugituramo ibyo bya buri munsi niho dukwiriye kuba dusubiza icyo kibazo ntabwo twabona igisubizo cy'umwanya muto cyangwa cy'igikorwa kimwe gusa ariko nsubiye ku bijyanye n'uyu munsi ku buryo bw'umwihariko kwibuka ni ngombwa kandi nabyo kwibuka nagira ngo mvuge ko mbwira abacitse ku icumu ku buryo bw'umwihariko ko batari bonyine batakaje imiryango ariko hari umuryango umwe batatakaje ni igihugu igihugu cy'u Rwanda ni umuryango waba bacitse ku icumu ni umuryango wa buri munyarwanda ibyo nabyo kubyibutsa mvuga ngo ntabwo bari bonyine nabyo birajyana muri kwa gusubiza kwa buri munsi cya gisubizo cyabazaga ngo twarinze tugera aha dute ndetse ugiye no kureba gusubiza amaso inyuma mu mateka
niba byose bijya kuba cyangwa igihe byabaga na nyuma yaho noneho harabagize uruhare harabateranya abantu hari ibihugu hari imiryango mpuzamahanga hari abantu ku giti cyabo ariko harimo n'abandi bagiye bakora ibyo bashoboye gukora cyangwa bagomba gukora harimo ku isonga kugeza n'ubu abanyafurika bamwe cyangwa se n'umuryango wa Afurika bitari na kera n'ejo ubundi y'abanyafurika mu muryango wa Afurika ku ruhande rumwe hagarariwe n'umushyitsi dufite hano umuyobozi mukuru wa komisiyo ya Afurika nibyo yari amaze kuvuga igihe abanyafurika bahagararaga bakanga bakavuga ko abanyarwanda badakwiriye gukomeza gutotezwa ubu noneho hatotezwaga abanyarwanda ndabyibuka hari yigeze kuba biriya bikubiye mu byo bitaga universal jurisdiction hari debate hari ibiganiro birebire byabaye ubona abantu bamwe ibihugu bimwe bishaka guhindura amateka ngo ibyabaye mu Rwanda byivaneho n'uruhare rwabo ahubwo babishyire ku banyarwanda ndetse n'abanyarwanda barokotse icyo gihe Afurika narahagaze iranga hafi yose yo ku ruhande rw'u Rwanda aravuga ati ntabwo ari byo nagira ngo nshimire abo banyafurika no mu izina rya uhagarariye komisiyo uri hano ariko ugiye no kureba no mu gihe abantu bicwaga ukibuka nubwo Loni yari ifite ibibazo byayo ariko burya Loni nayo kumenya icyo ari cyo biragoye kuko Loni ntabwo ari igihugu ni ibihugu bihuriyemo ahubwo ibihugu bifite uburyo bikakoresha Loni uko bishaka ibintu byaba byabaye bibi Loni akaba ariyo ifatwa n'icyaha byaba byabaye byiza ibihugu biyirimo biyikoresha akaba ari byo bifata ishimwe ni ikintu rero ubundi nituvugana Loni tujye tumenya icyo tuvuga nta gihugu cyitwa Loni ni ikintu cy'imvange abavangiyemo bakayikoresha uko barusha n'imbaraga nibyo byagaragaye mu Rwanda rero ariko mu byo batashoboye gukora bamwibuka neza harimo n'abantu ku giti cyabo bashoboye kugira ibyo bakora niyo mpamvu twibuka umusirikare w'umusenegal kapiteni wanze kumvira amategeko rusange agakoresha amategeko ashingiye ku mutimanama we ukumva ko ibyakorwaga atari byo niyo mpamvu abasirikare ba Ghana harabanze kumva ibyo babwira baravuga ati ibi ntabwo ari byo hari hagati y'abasenegali n'abanyagana ubwo murumva ikibahuza ni nka bya bindi navugaga mbere by'uko abanyafurika bahagaze ku Rwanda ejo ubundi hari n'abandi hano bagiye barokora abantu bava mu bihugu bitandukanye
umunyamerika warwanye ku bantu akagaburira abari bihisha akabarwana agahuruza akagira ati nawe twa haye ishimwe rijyanye n'igikorwa n'abandi hari abandi mu bihugu bitandukanye by'Uburayi cyangwa aho nari mvuze muri Amerika n'ahandi abantu ku giti cyabo barwanye ni ukuvuga rero ngo iki kibazo duhora duhangana nacyo ni ikibazo kigoranye cy'inzitane ariko uburyo bwa mbere bwo kugikemura ntabwo tuzabuza ibikomeye gukomera cyangwa ibigoranye kugorana ariko hari uburyo bwo gukemura ibintu bimwe dushoboye bajye dukemura ibyo dushoboye nk'u Rwanda ibyo tudashoboye ibyo bikomeze bijya iruhande nk'ubu iyo wumva ibiganiro bibaho ku isi bijyaho bijya mu magambo gusa ntabwo bikiri ubuzima bw'abantu bwatakaye ni ibintu bigiye kujya mu magambo semantics bakajya bakavuga ngo ariko ngo genocide ngo ni genocide ngo ni y'abatutsi ngo ni genocide ya 94 ngo ni genocide bikajyaho bagashakisha ubu abantu barashakisha uko bita icyabaye it's no longer the lives of people it's now the words the names what do we call it is it genocide of Tutsis is it the 1994 genocide is it you know human beings I think turi abantu beza turi abantu bafite ubushobozi ariko turi n'abantu babi at the same time iyo haje akantu gato we display our weaknesses abandi so haboneka abatanze improvement haje abatanze improvement ngo no ngo isi ngo we can't call it genocide of Tutsi it is 1994 genocide gusa Rwanda ni genocide so they are struggling to be vague as if being vague is very important also ngo but is, ngo no then somebody brings an improvement akavuga ngo isi ngo reka tubyite genocide of Tutsis plus moderate Hutus I mean I had a problem getting involved with this debate because it's absolute nonsense. Absolute nonsense. And those deciding what it should be called are the very people who got involved in it. And as if playing around with the words, with names, with is of any substance to anyone. We lost people. We lost over 1 million people. And it wasn't a natural disaster. It happened on the hands of some people. And the politics was the cause, whether local or international. So how can people keep playing around with what names, what then they bring experts. Experts to do what? To bring back our 1 million people that we lost?
That's what I'm saying. It's absolute nonsense. And as Rwandans, we should not get lost in this nonsense or be diverted by this nonsense. We have our lives to live. We can't live by this nonsense that is there every day. You know? So, genocide has a definition. I'm not the one who put it, that definition there. When you talk about Holocaust, it has it's a definition. I'm not the one who put the definition there. If you have a problem matching that definition with what happened here, it's because you have a problem. You need to address that other problem. So, people who were targeted here in Rwanda for decades. It did not happen in 1994. It happened over decades. Come on, you can't have such a short memory, those who try to be smart with the definitions. So, why should you be afraid of saying things as they are? That the Tutsis were targeted for decades here in Rwanda is a mystery, is something that is not known. You have to have a problem in order not to see that. But Rwandans, we have to live our lives and forget about this nonsense. And the way to live our lives is to come to a point as to that one where we are now, to say, yes, a section of the people of this great country, call it small if you want, were targeted. They were targeted for who they are. That's what it is. So you can call it something else. The second is to say that happened. We failed to prevent it. It happened. We can't reverse it as of that time. We couldn't. But today, we can do something about it. What we can do today is that it won't happen again, that people are going to be targeted. And, well, for the future, beyond those of us here, we aspire to be building a foundation. If some mad people come 50 years ahead, or I don't know how many, then I'm not sure of that, but I'm talking about the present and the immediate future. We cannot have this again, absolutely not.
Now, this is within our means. Today, forget about those funny stories about Rwanda, about what we are trying to do today, and all kinds of descriptions and definitions about us. Forget about that. That's just nonsense. Rwandans, we are going to live our lives, and we are going to live our lives the best way we think we should live our lives. It doesn't matter what somebody else is thinking about. But we are open for working together, for cooperation, for collaboration. Work with the people. We need friends. We work with friends. We look for friends. But when all that is said and done, we will have to live our lives, and they are our lives. They are not going to be managed by somebody else. Absolutely. So I thank all those who have been with us in all this we've gone through. It has been very difficult history and the situation indeed. For those who can decide later on that maybe they need to change course and also be with us and work together, they are very welcome. We welcome them, including those who happily, it doesn't matter how long it takes, come to recognize their failure and say it to Rwanda and Rwandans. We are happy and ready to move on. For those who don't want and think they can change the course we are on, they are also welcome. But they should understand that they have a formidable opponent in us. They will never shake us out of our beliefs. The beliefs about our politics, about our lives, that belong to us and have a meaning to us, and they can do nothing about it. If they want anything, they will find us ready for that. Yes, there are, you know, it takes time. People recognize there is a problem they have to deal with. I'm really very happy, and I'm sure Rwandans are happy, that we have moved on. Even in the recent times with the church, the Catholic Church, it's not a secret. We have had back and forth. You know, people saying, you know, these are individuals who did this, it is not this. Then, you know, then.
again. But I think we have sorted the matter. I'm happy and I'm grateful and I'm thankful to those senior people who had a hand in it and have helped us to put us on a good course. It's a good thing. Well, there are others who are still struggling with trying to understand their responsibility, and they are still on the course of trying to create problems for us around that. They've been doing that for the last, we're coming to 23 years now. But they will not stop us making progress. They won't. It doesn't matter how powerful they think they are. We have victims here, and they turn around and blame the victims for the problems they caused them. Those haven't apologized, but they haven't even recognized. And we are not asking for money. We don't ask for money. There's no money to compensate the lives of our million people that were taken during this genocide. We're not asking. It's the truth that we are after. The truth that allows people to live their full lives going forward. So for the time being, we shall keep, shall live with that, shall live. But there is always going to be a cut-off point. It's where a line gets to be drawn, and you can't just manipulate people's lives as you wish. You can't. And I think maybe this is also something we got from this tragedy. This tragedy that took the lives of our people, maybe came with a silver lining, and that is we are better people. We have more solid beliefs. And the past is the past. There's nothing we can do about the past. But there's something, it was going to be something we can do for the present and for our future, and we will do it. So those people who were targeted will never be targeted again. And even others won't be targeted. Those who are not targeted in the past won't be targeted in the future as well. So it's not just about talking of those people who are targeted in the past, not being targeted again in the future. It's about not targeting anybody in the future, meaning we are all Rwandans that deserve our country, our lives, just as anyone else in this world. So we look forward to maintaining the course on which we are to rebuild our lives and our nation. And thank you, Musa, for representing our African continent that we are so connected with and work with and want to work with, and not only to change course in our country and improve it, but if we can make any, even
a bit of contribution to improve the lives of our brothers and sisters across Africa, count on us. Thank you.